Ya, reka nongere mbasuhuze abakunzi ba Sam TV Show. Nguko bisanzwe, amahoro y'Imana ajya akomeza kubana namwe. Gusa nubwo tuvuga Imana, hari nubwo tuyivuga dufite isoni, bitewe yuko ibyo dukora ntabwo tuba dukwiriye no kwitwa abana b'Imana, tuba dukwiriye kwitwa ibicibwa. Uritegereza uyu mukobwa ni mwiza pe, niyo wamuhereza ijuru yakubwira ati ijuru ryawe ryigumanire. Anaramutse akwemereye akagerayo agiye kureba uburyo hameze, aba ameze nk'umushitsi, atameze nk'umuntu ugiye muri gature. Ibyo ngibyo ndabikubwira mbihagazeho. Uritegereza uyu mukobwa, amagambo yanditse kuri Facebook, yanditse avuga ngo nitwa Jojo, nifuza umusore uzi gutanga urukundo mu gitanda, nkamwishyura. Uri tayari? Niba uri tayari nyandikira kw'iyi nimero yanjye 0791565696. Uyu mukobwa niko yatangiye avuga. Noneho tekereza uyu mukobwa uramutse umubwiye ati nguhaye ijuru, yarijyamo, umva agiye kureba uburyo hameze, ariko mbere yo kujyayo uzi ikintu yabanza yakubaza ati mbese kujyayo ko byemewe, kujyayo ko byemewe mu ijuru, ubundi kuvayo biremewe? Niba bitemewe ntabwo yakemera kujyayo. Noneho biramutse byemewe ageze mu ijuru, ndakubwiza ukuri ijuru rya mubowa, kuko mu ijuru niba nta mugore n'umugabo bazabayo, nta muntu uzaba uzi gutera akabariro uzabayo. Iryo juru ubundi yaba agiye gukora yiki? Nawe byumve neza yuko ari abantu bakeneye ino si bakayenjoyininga, bakava ku mugabo umwe bakajya ku wundi. Ubwo uyu nguyu uba wanditse yano magambo aba afite nk'abagabo barenga 1000. Basanze batazi gukora. Nuko nguko ndakabonye ndavuga ati reka ngabagezeho mwumve uburyo isi yacyo iri kurangira. Dore mwakabyara, aha namwe murabyibonera. Like 30, comment 8, share 494 nizo amaze kubona. Bivuga ngo uramutse ushize ati Imana yangoreye ibitangaza, nta muntu wabyumva, ariko ibintu ngibi ngibi babyumva cyane cyane kurushaho. Murakoze cyane. Niba utari wakora subscribe kuri YouTube channel yacu, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, natwe twigire umuryango ufatika. Ukuva hasi ukagera kure nta kibazo, ndetse na bariya bagiye bagera kure nabo batangiriye hasi. Bityo rero gukira ubuheri si ikibazo, ariko ntugakire ubuheri ngo ubikubitira abandi. Nguhaye kano ka video kugira ngo ubashe kuba wakora subscribe. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha.